Hahiye noneho ngo karabaye, noneho ngo ibyo kwa Wedarago na Vestina, noneho ngo byakomeye mu rugo rwabo, ngo byakomeye, noneho ngo baratandukanye, noneho ngo harahiye. Na n'ubu sindiyumvisha agakorya ibiraya bikoresha ku buryo iyo byubaka urugo rugakomera, byarangiza bikabyara bikanuzukuruza. Nyamara nka Vestina w'umukozi w'Imana wakuriye muri ADEPR, akanayisaziramo, akanayikoreramo ubukwe, akanayiberamo umusitari, akanayinyaririramo, akanayisengeramo, yikoza mu rugo rwose no kurumaramo amezi 3 bikananirana. Jesus, Jesus. Ariko Mana, ibi ngibi nibyo wita ibigeragezo uteza abakozi b'Imana? Kuki utajya ugerageza biriya biraya ko byo biba byarananiranye? Nkuti byagenze gute rero? Ngo mu minsi ishize umuhungu bita Emirene ngo yarabutswe amakuru y'uko umukobwa wa manajinga ngo yaba yararabutswe umusore w'umumiliyarderi wibera muri za Burkina Faso bita Wedarawogo. Kandi Vestina abwira Irene manager we ko umubano afitanye na Wedarawogo aricira ahantu ikubite. Ibyo ngibyo byakoze ku mutima Irene, ku buryo atangiye kubwira Vestina ngo reka ibintu byacu tubikore mu ibanga, ati umurenge tuwukore mu ibanga, muteretane mu ibanga, nibiba ngombwa n'ubukwe buzaba mu ibanga, babone dutereka ibintu kuri YouTube, byarangira bagire ngo ni prank kibarenge. Ngo ibyo byose yabikoze agira ngo arinde umukobwa w'ibi slay queen bya hano i Kigali bishobora kumutwarira umugabo, ngo dore ko ibi slay queen by'i Kigali iyo wipositingiye umugabo uvuga ngo uramukunda, bucya mu gitondo byamwatatse bimwereka nyashi. Ubwo rero Kavestina na nyashi zako kazerekana ziri muri za rumbiya, rwari busenyuke rutaranatangira, uretse ko n'ubu rwasenyutse. Ngo mu gihe umushinwa uzi ubwenge yari ari biza ari kwivumburira ibikamyo n'amatingatinga n'ibisasu byiza bya kirimbuzi, ngo umunyarwanda uzi ubwenge ngo yavumbuye umugani uvuga ngo zirara zishya bwacya zikazima. Ngo iby'urugo rwa Vestina rutagenda neza byatangiye gucibwa amarenga ubwo yitegerezaga umuvandimwe bita Dorokasi, ngo yarangiza akamubwira ngo wacana wenda kuruta nuramuka ushatse ukiri mutoya, nzaguhindanya ibishyi muri nyiramivumbi karava ikirenze imene. Ariko hari ntashonje. Ngo bamwe bakibyumva baravuze ngo mushatse mwasengera umukobwa wacu Vestine, ubanza mu rugo bitameze neza. Abandi bati umukobwa wacu mwimusengera nibwo akibutakaza, ntarayimenyera neza, ubanza cenje ikota yaramuteye icyo mu nda, cyangwa ataramenyera bya bindi by'umugabo amubwira ngo hindukira buri kanya, niba ngombwa ununame ununame fresh, Jesus. unyegere unyegere fresh, umubiri ku wundi fresh. Hari n'abagize ngo abanyamahanga uburyo bakoramo imiswagege ntabwo ari ubw'i Rwanda, ngo hari igihe umunyamahanga yadukana position itari iy'i Rwanda, ngo nka za zindi bakubwira ngo shinga amano nka ba bandi babyina za mbyino zo mu Butaliyani bayashinze, ubundi akanyuka arebesha hejuru nk'umushinwa uri kuri mawubo, ubundi nkakabona uburyo aturubikamo cenje ikota. Ariko hari ntashonje. Kagenda nta mipaka. Ushobora kwibaza ngo izi nkuru turi kuziterura ubundi byagenze gute? Ngo ahagana mu rukerera rw'uyu munsi, dore yuko umukobwa wacu ari muri Canada ari gukora ibitaramo, ngo yapositinze amagambo arimo amaganya arenze ya Yeremiya. Aravuga ngo ibintu yabayemo mu buzima bwe ngo ntabwo yigeze abipanga, ngo nta n'ubwo bimubereye, ngo rwose ngo nta na rimwe umugabo azongera kumukoresha, ngo niyongera guhitamo umugabo ngo azahitamo umugabo mwiza, ngo amenye n'iwabo, ngo amenye n'imico ye, ngo amenye ko atari akahebwe. Ubwo urumva nyine azashaka buri kantu ndafate buri nguni, kuko twebwe turi abagabo beza banasenga bafite Kirisito umwami muri twebwe. Ngo yakomeje avuga ati rwose ibintu byabereye mu rugo rwose ni akasamutwe, gushaka ni byiza, ngo ariko kudashaka bikaba byiza kurushaho. Ngo yanongera aravuga ngo nta mugabo wazongera kumukoresha uko byagenda kose. Abo ku mihanda bo twahise tuvuga ati Irene Seburikoko, Filipita na Baroki babonye indi mpamvu ituma urugo barutinya, kuko bazajya bitwaza ibintu byose bigaragaza yuko batagomba kurukandagiramo. Ngogenda biwanu uraryoshye, nicyo ngukundira umara inyota sha, yeah. Uri kumwe n'abapampe kirazira kwigunga, ufite biwani yawe, abakobwa b'i Kigali n'abahungu barayikunda cyane we. Ni yewe we, ngogenda biwani uraryoshye, nicyo ngukundira umara inyota sha, yeah. Genda biwani, uri umusigiti, uri umusigiti. Ndagira ngo bamenyeshe ko iyi niyo nzoga ya mbere Abanyarwanda baragera bavuga ati B1 niyo nzoga iryoshye, izindi muzihorere. Nimunazinywa munywe duke, izisigaye munywere B1. Iraboneka ahantu ariho hose. Abantu baranguye iyi ntoya, muze Murangure murangure n'inini. n'iyi nini, muyitware. Kandi ubwo ari buri kana buri nguni Buri babivuze, bivuze, mujye ubwo mumenya yuko ari ari byo. Njye nta na rimwe nigeze nzana hano ikintu cyo kunywa cya Nta kigenda, barabizi. Ubu koko ni ngombwa ngo ufate ya macupa ya za nzoga tutazi, iki gicupa ugishyize ku meza yawe, ukajya uvuga papi balozi, papi balozi? Champagne papi. Papi champagne, papi. Twagera no komando, komando, komando. Inaji iryoshye burya ni super Komando, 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 komando. Inaji iryoshye burya Burya ni super komando, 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 komando. Inaji iryoshye burya ni super komando. Inaji iryoshye yengese iryoshye ni super komando. Ibi ngibi ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge, FDA. FDA, FDA bacyita RSS, RS, Rwanda Standard Board. Muzatubwire muri comment. FDA. FDA ni ibitaro. Ibitaro bya he? Ibitaro bya he? Ni ibitaro byazanye agakombe kariho inzoka izenguruka, ariko iriya nzoka iba iri kuri iriya bintu imara iki? Ni indirimbo iryoshye imeze neza. Mukarebe ko nta karirimbo kigarukiyemo. Kararyoshye koko, kararyoshye. Kararyoshye koko. Reka twinjire no muri sandani. Niko. Ni irihe banga? Ngiye kukubaza ikibazo. Ni njye wari ugiye kukikubaza. Ni irihe banga indaya butwi zikoresha zagera mu rugo rukaramba, zikabyara, zigaheka, bikazihira, ariko umukozi w'Imana twizera yarugeramo no kugira ngo arumaremo amezi 3 bikagorana? Ni irihe? Kunyonya. Nawe wabayeho indaya. Ajya bita kunyunya. Kunyunya iki? Eh? Kunyunya iki? Hmm? Eh? Bafite akabanga. Reka nkubwire. Experience. Iramataringa mu bintu byose Iramataringa. se. Ariko rero wibuke yuko mu bintu by'imiswagenge ntabwo umuntu wahoze mu bintu by'Imana ntabwo abizi. Kandi buriya umugabo umuswagenge byo aba ari akenga. Kandi buranga abagabo twikundira umuntu utazi ibintu byinshi cyane, kuko tuba tuvuga ati uyu muntu ntiyagenze henshi, tuzamwigisha ibyacu, amenyere ibyo. Nta yindi experience afite yo mu mahanga ishobora gutuma rwose wagera ugasanga harimo amakorosi nk'aho ari mu muswagege w'umugore twari ufite tatouage. Cyose icyo kuko hari n'ukuntu umubwira agafata ku mano, kuko wenda wowe wagenze henshi cyane. Ubundi mu mategeko y'ibintu by'imiswagege, umugabo agomba kuba yaratembereye ahantu henshi cyane, Afite experience. afite experience. Kuko nta kuntu wambwira ngo ufite amataje angahe, ufite ibirombe bingahe by'amabuye y'agaciro, ngo habura umwana ugucubuwisha ntabwo yabura. Kubera ko uba ufite amafaranga. Ibaze ko none njye basigaye banantera. Njyewe narabwiraga abantu ngo nsana The Ben, ngo The Ben nta kintu kirimo, bagasobanura abantu nyamara The Ben nta kintu, bagashaka kubyumva ariko bakabyumva batabyumva. None njyewe umukobwa asigaye ampamagara akambwira ngo ushango nakubonye aha ngaha, ngo ndagukunda. Ndugu chako wacu. Hari n'undi wabyutse mu gitondo arambwira ngo ushango guhera ubu ngubu ngo nkwise daddy. Kubera daddy, ndavuga nti akazina ka daddy umuntu wa mbere wagatsindiye bamwita Kiramani. Aho kari kamugejeje ndahazi none. Abantu batajya kunyibaruza. Abantu batangiye kunyibwirisha ko bankunda, kuko mbere mutambwiraga ibyo bintu ntabwo mwambonaga, nta budomino ngira. Dore twebwe, dore nibo, dore mujye kwa ba Rutambi, njye murambaza Ngo iki? basigaye bakunda amabondo. Eh? Basigaye bakunda amabondo. Oya. Byarakomeye. Oya, mwarahindutse. Mwana mukunda abantu bakora siporo. Reka bakunda amafaranga. Eh? Yewe, njye ndi kuvuga mu buryo bw'agatwiko. Kuko nabyo byashoboka, nabyo byashoboka. Ahantu bavuga se ya mana yasohoye video y'umuswagege kugira ngo wenda Ku giti cye. atwike ku giti cye wenda. Agafugisha n'abantu se. Agafugisha n'abantu. None se niba ukina umuswagege bagafunga uwawurebye, niki cyambuza kuwukina? Njye numva. Igisigaye ari ukujya babafunga nabo, ari uwakoze umusuwagege, ari n'uwawurebye n'uwawusharinze, bose Ariko ushobora kuba wagakoze ugafite muri phone yawe, ahubwo uwo wagakuye muri phone yawe niyo kibazo. Ibaze ugashyira muri phone ute se? Phone ko ari ibintu mpuzamahanga. Mpuzamahanga, phone ni iya privé, ni uw'umuntu, ni vie privée. Phone ni vie privée. Nyamuneka bugereze umwana wawe. Ni bya bindi nababwira, ibi ni bya bindi nababwiraga by'abakobwa, aba bakobwa. None se Yo. Uwo nyine ukubona impamvu ari igihe ubundi? Njye impamvu nshobora kuba mbona bino bintu byabayeho, n'ababeshye, njye ku ruhande rwanjye ntabwo ibintu by'urugo mbizi pe. Watunguwe? Natunguwe, ariko natunguwe bwa mbere no kubona umwana nk'uriya nibwo agisoza amashuri, ntarajya no hanze byibuze ngo ahige n'akazi kabure, ariko wenda ntiyari bugahige kuko wenda ni umuhanzi. Wenda ntaregera abahungu b'imihanda ngo ngo bamucangamure. Banamucangamura, Kuko bazamenye ko abagabo bagira n'amakorosi. Uriya muntu utarahuye wenda wiri umusambanye da, ariko banza ubane n'abahungu umenye ngo bakoresha ayahe makoryo. Ujye mu rugo ubizi ko abagabo twebwe turi incakura. Igihe cyose umugabo ashaka umusuwagege, nta kimuhagarika. Ari ijambo ry'Imana ribuza ubusambanyi Ntibyamuhagarika. ari amafaranga ayo ari yo yose, pfa kuba ari bukujye mu maguru, arayashora. Mbese ikintu cyonyine gishobora guhagarika umugabo udashaka umusuwagege yawipanze, keretse apfuye.